asaba imbabazi ansaba imbabazi cyangwa avuga akajambo kitwa pole kitwa sorry kitwa ihangane sorry urayishaka urayibura ndayibura ndanamubwira ni ngenzi ajya kureba sabe mbona abantu batangaho ibiganiro nimbwira abantu bakurikiranye ikiganiro bumva ikibazo nagize ngiye gusaba pole ku rwego mbese ruri public yanze kukubwira sorry yanze kuma sorry ngenje kuyisabira hano n'abantu barakurikira iki kiganiro oya nanye ndaza kukubwira sorry bandi sorry rwose basi nabivuga mbeshe ari kubivuga oya odete sorry rwose ihangane ntago ndamenye ibyo byakubayeho ariko ihangane kuko nabamarayika ngo ni intungane ngo kumunsi bacumura karindwi ahubwo sabe ni biki bacumuramo hari ya mwijuru Undi babacumura mu biki kibazo irindwi zose. Nanjye nabo mbizi barya imbuto gusa nizafuruye barya. Nanjye ndibaza. Hora gucumura twe turi mu isi yadukaranze yadusazije. Ni ibibazo. Muzabashake mubaze ibyo bacumura. Nzakoresha interview mu mara y'ikumwe. Mubaze inshuro zirindwi ni nyinshi avuga ibyo bacumura. Bakora iki? Bama bapfa amasambu. Bapfa abagore. Bapfa abagore. Ese bapfa ko nabo umwe yambaye neza undi uzabambariza icyo kibazo urumva none ubwo numara kubwira isi isi njye icyo nshaka kuyisaba inyihere sorry nta kindi kibazo ndaba mfitanye nabo baguhe sorry byonyine umura sorry barayiguha icyo njye ubu nibaza ni kijyanye n'uburyo muzabana wowe nawe urugo ruzakomeza kubera uburyo kintu ubundi adakunda umuryango wanjye ni ngufu ashiramo reka nkubwire sabe tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuri yanze kangusuza kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uramora aho yatandukanye ku isi ikaze ku makuru n'ibiganiro bya Isimbi TV nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu tumirwa wanjye ahise yitegereza neza nahabonye wahabonye kuri Galaxy ni heza wahabonaga muri video zacu yego ndi kumwe n'uyu mubyeyi yitwa Odette araza kubibwira mu buryo burambuye aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Texas by'umwihariko aza kutubwira byinshi kuri mu gace arimo ubuzima abanyarwanda babayemo igihe aviri inahangaha ariko urakeye cyane kabisa urabona ko Amerika yarakuyobotse murakoze ariko na mbere yo kugenda byari byiza ariko nyine uyigeze bizamo akarusho oya urabona ko ari byiza kabisa yarabonye akazi ubuzima bwarabonetse yego aha ugiye kubibwira rero amazina yawe uri we yego ariko wambaye agakweto keza wambaye agakweto keza vrema nako mu Rwanda wakaguriye mu Rwanda yego agakweto agakanzu marete byose nibyo mu Rwanda yego mu Rwanda ibintu nibyo ako cyagiye duhura ntago ari wambaye ibyo mu Rwanda sibyo nari nambaye agakanzu ko muri Amerika ariko uyu munsi byose ni mu Rwanda yitise niyo mu Rwanda hano mu mujyi oya ni byiza kabisa ubona ko n'uwayidoze n'uwa hano mu mujyi ubona ko usa neza urakoze ibintu ni sawa cyane wari mubibwira amazina yawe ya mazina yanjye nitwa Odette Mukashengezi ndi umumama w'abana batatu nkaba mbere yuko tujya muri Amerika nari ntuye ku Gisozi hariya muri Kumukenke akagari Ruhango akarere ni Gasabo twagiye muri Amerika mu mpera z'umwaka 2016 ubwo ikindi wowe n'umugabo fito twagiye twese nka famiye turiyo turatuye muri Texas yego ko biba biryoshye Amerika abantu benshi barayikunda bavumva bafite inzozi zo kuzajyayo nge mfite ubushobozi bwo gutanga visa mwese na abantu bose nabaha visa bakaza kuko icyiza cyaho haba hari amahirwe yo kubona akazi kandi bitagusabye ibintu byinshi cyangwa amashuri menshi buri wese kuri level ye abashobora gukora upfa kuba utari kwa kundi rimwe na rimwe nko mu Rwanda uvuga ngo aka kazi ni akane akazi ni kabi oya niba wiyemeje kuba wakora akazi aka ariko kose kandi reka mbabwire ndi impamvu sinzi niba wenda ndaba ntandukiye oya nta kibazo
hari ukuntu uvuga ngo sinakora amasoko ngo sinakora muri restaurant ngo noza amasahani ngo sinakora muri hotel ngo njye kumesa amashuka cyangwa gusasa ariko ukibagirwa ko nubundi nta yandi mashuri twe muri Amerika dufite y'ikirenga ayo twiza hano mu Rwanda unayafite hano mu Rwanda ntago bahita bayemera oya nta nubwo bishoboka ntabwo bishoboka iyo ugeze muri Amerika revo bariho wenda tuvuge nkanje nize development studies muri Yerika none se ko navutse Amerika yaramaze kwidevelopa nibiki najya kuvuga hari muri Amerika bijyanye na development Odette agira ukuri 2016 Odette n'umuryango bimukiye muri Amerika kuvuga ngo ni amahirwe wenda yabaye cyangwa se agize amahirwe dufite visa twese turatuye gose nta kibazo mugeze ubwo rero ubuzima bwabaye ubuhe kuri wowe ku ruhande rw'wenda n'urugero hari n'abantu bari buze kubikuramo amasomo twebwe nanga hari akazi abantu banga nko umuntu yaza gakora isuku mwana muri jaride abantu bayumva ari akazi gaciriritse kandi hari yahanze nabonye buri kazi dukwiye kukuba nkanje ngezeyo ubuzima icya mbere nari nashakaga akazi ko mbere yo kugenda mu Rwanda nyine nari narabaye umushomeri bihagije etape zo kubona akazi byaranze ngezeyo rero nge numvaga akazi wampa akariko kose kandi twe bahemba ku isaha akazi akariko kose ubuhembwa wa kupa y'ijaride wa sasa wakora amasuku wa kubura wa icyo wakora icyo ari cyo cyose amafaranga urayabona kuko nanone ntabwo nagenda ngo ngende mbe dogiteri ntabwo mba narize dogitora ngo njye gutera urushinge turaho hari umuntu w'umudogiteri nge dukorana w'umukongomani avuga igifaransa nka kiriya cyo kwamitera ariko nta jambo na rimwe azi ry'icyongereza nta n'izina ry'umuti cyangwa ry'urushinge azi mbese urumva azakora iki azakora ka kandi kataraka abadogiteri kandi abeho niyo mpamvu rimwe na rimwe ubwo akaza kariko kose twe turagakora wowe ukigerayo kugira ngo twumve wenda nyegerayo nakoze mu ruganda rw'amatelefone mu ruganda rw'amatelefone wize tekinolojiste oya nuragenda baragutreninga baguha amahugurwa tuvuge ngengeze yo ko revo nanone yabo y'icyongereza ntabwo yari ku rwego rwacu bahita avuga ati wenda uvuga uruhe rurimi wumva ugerageza cyane nge navuze france bahise bafata umuntu wo muri congo uvuga igifaransa baramuma arampugura nanjye baje nyuma batuvuga uruhe rurimi niba uvuga igifaransa cyangwa ikinyarwanda n'urugero nanjye bakakuma batanga chance zishoboka ku buryo buri wese abona uko yibona mu kazi cyangwa se muri ayo mahugurwa ntabwo ari umutekinisiyen kuki habaga hari wenda kompiyuta ebyiri ukacaginga telefone kompiyuta ibikwereka niba telefone ishobora gufeyaringa cyangwa ishobora kuba ari nzima kuko njye nakoraga muri linye ya fone ziri used cyangwa zakoreshejwe icyo gihe rero kwa ko baguhuguye buzi buri telefone icyo uri buyikoreshe ukamenya ngo iguhaye iyi sinye iri muri telefone nzima kuko bo ntago tugira aba batekinisiye bakorogoshura telefone ubwo urumva ntago ho babayo bisubira mu nganda noneho byasubira mu nganda zikongera zigasubira mu bakiriya hanze yego ubwo nyuma yaho ngaho ubuzima bwabaye ubuherero wego watangiriye mu ruganda aho ngaho gukora mu telefone nyuma y'umwaka gutyo n'igice telefone akazi hari igihe biba siro cyangwa ugasanga iyo telefone yadutse akazi kaba gahari none iyo telefone itangiye kuba expired hagati y'uko igiye kuba expired no kugira ngo haze indi nshyashya ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe akazi kaba kabaye gake uvuye muri ibyo by'amatelefone nagiye mu cyo bita warehouse akenshi ubwo nahaba hari amadepo y'ibicuruzwa mu masoko ariko noneho ngezeyo ho akazi kaba kariyo kandi gahemba neza ariko ikibazo usanga bisaba gukora cyane bisaba guterura kandi nta mbaraga mba mfite zo guterura n'iki niyo mpamvu rero iyo ubonye ibyo udashoboye urahava urakwitinga nyine ukagenda ukajya ahandi gutyo gutyo ikizima ni uko uba ubona amafaranga kandi ukabona ubuzima bwawe bugenda neza njyewe ntabwo nita ku byo nkora ahubwo nita ku cyo bimpa okay reka wenda ibindi wagiye ukora mbivemo muri iki gihe ukora ibiki muri Amerika mu muryango bimeze gute ese n'ubwa mbere uje mu Rwanda nyuma y'imyaka ingahe hoya muri Amerika n'ubundi narakomeje ndakora n'ubu ndakora ariko kubera ko njye muri Amerika hari ukuntu uburyo baduhemba
iyo wumvise ahantu bongejeho ni idolari cyangwa igice cy'idolari aho ndahareka nkajya aho bongeje wenda niba ukorera 40,000 ni urugero mu cyumweru nkumva wenda bongejeho 41,000 aho ha 41,000 niho njye ubwo ntago njye nguma mu kazi cyane ngo mparambe ubu ngubu ukora mu biki ubu nkora ku kibuga cy'indege kihe cya Texas ubwo noneho nyuma gato ubu ni hondi ariko ikibazo mwari mumbaje niba ari ubwa mbere nje mu Rwanda inshuro ni ya kane iyi ni ya kane mu myaka itanu uyu ni wa kane dutangiye ko twagiye 2016 irangiye nibyo uyu ni umwaka ni uwa kane yakwako akenshi buri mwaka uza mu Rwanda urebye rero ufite amafaranga nabyumvise oya buriya amafaranga gukira ni mu mutwe management ni mu mutwe uravuga ni wenda nshobora kuvuga ngo niba umwaka ugera amezi 12 njya mbibwira n'abantu nshobora gufatamo amezi abiri nkavuga ngo izi zizaba depense z'urugendo no gusura mukecuru na famiye noneho amezi wenda 9 cyangwa 10 asigaye abe depense za Amerika n'ibindi bibazo byo hirya no hino kandi Amerika irahenze cyane kuyibamo ikintu kiduhenda na paritema kwishyura ubukode rwose nicyo kintu nabonye igihenda muri Amerika naho ibindi byose ariko nanone guhaha duhaha mu madolari imyenda mu madolari biba bihenze ariko kubera ariyo duhembwamo nta kuntu wabikwepa usanga nk'agakanduze ka make arangaye amadolari 10-15 ako ni aka make yego ku muntu nyine utifashije uri aho ngaho ariko haba harimo buri wese abafite isoko aho wibona ibihenze birahari ibihendutse birahari ibyo byose biterwa n'uko nawe ugomba ntiwiremereza nyine kandi ukeneye n'ibindi bintu byinshi mu Rwanda ko haza kenshi ubuje gusura mukecuru wawe n'abavandimwe gusa cyangwa afite n'izindi business nta business wenda navuga zindi zinjiza ariko akenshi mbaje gukemura ibibazo bya famiye hari igihe biba ngombwa ko ikibazo cya famiye kiba kugikemura kuri telefone ntari kuri tele ntibishoboke wenda urugero hari bakuru banjye babiri umwe ni mukuru wanjye undi ni murumuna wanjye bari batuye mu Mutara ubuzima burabananira ndi kumwe n'abafamiliye barabizi ubuzima burabananira neza biranga amarira yo mu Mutara biba ngombwa ko nagiye muri Amerika icyo kibazo gihari ariko kwa nanjye nta kazi nari mfite kubikemura ntibyari gushoboka noneho biba ngombwa ko mbagurira kugira ngo bongere bave mu Mutara bagaruke mu gice bahoze batuyemo nkigera muri Amerika rero muvukaye mu Rwanda Irurindo mu karere ka Rurindo umurenge wa Basi kuri Basi mu karere ka Rurindo ubwo rero muri uko kubatuza kongera kubatuza ko nari mbonye amahirwe kugera muri Amerika kandi nkasiga bafite icyo kibazo ngeze muri Amerika ngira ngo saleri za mbere byabaye ngombwa ko nkurikirana wa muri kuko nabwiraga Imana numfasha koko iyi viza ikaboneka nzakwereka nanjye kwitapfuye ubusa byabaye ngombwa rero ko amafaranga nari mfite muri Amerika yari make kuyohereza ngo bagure aho gutura bagaruke mu gice cy'Irurindo ntibyashobotse byabaye ngombwa ko naka kredi kandi kredi nyaka hano mu Rwanda kandi kuyaka onurayine cyangwa uri a distance ntibyari gukunda biba ngombwa rero ko ntega nza kuri tere kugira ngo nsinye neza na za mpapuro za kredi uretse ko batayimpaye mu izina ryanjye kuko wakoze ivangamutungo ntabwo uba wemeye kwaka kredi umugabo wawe adahari wakoze ivangamutungo n'umugabo nibyo mwasezeranye yego ubwo rero icyo gihe barambwira ariko nawe mujya muzana mu Rwanda oya ntabwo araza ntabwo we yari yazi icyo gihe we iyonje arasigara akareba abana ariko ibinzanye nawe ababibona kandi abizi donc ni ukuvuga ngo icyo nshaka aho ngaho ikintu nshaka kukubarizamo urumva akenshi numvise uza mu Rwanda uje gukemura ibibazo bya famiye ubwo umugabo yabyakiraga ati kuva waje donc hari igihe bamwe wenda biyeneriva akavuga ati ntabwo byumvikana uburyo urimo urafasha famiye yawe cyane bo wenda kubera kubona umutima w'umuntu bigoye birashoboka wenda ko ntabwo namenya uko yabyakira mu mutima we ariko inyuma hanze abanyereka ko nta kibazo ariko umutima w'umuntu no kwikiriza inyuma ni ibintu bibiri bitandukanye kandi hari igihe biba ngombwa ko ubona ko ikibazo ugomba kugikemura byaba ngombwa hakajyaho ku ngufu hakajyaho ku ngufu ukabikora ku ngufu yego mbese nk'icyo gihe nta yindi shuwa nari mfite
abantu mu mutara habananiye kandi nabonye akazi ndahemba nta nubushobozi bafite nta nubushobozi bafite ubwo nubwo ngo niyo atari kubyemera nari kuza kuko ntago nari kwemera ko abantu umwe yari mukuru wanje n'umugabo n'abana batandatu undi n'umugabo n'abana batatu ngombwirizo fami kumva ngo baguye mu mutara kandi nta nubwo ujuje gushyingura nta kindi kindi wabamariye kandi wabonye ubushobozi njye umutima wanje hari muri Amerika uburi kuri tere hano mu Rwanda na family umutima wa buri hano mu Rwanda kuruta kuba muri Amerika niyo ngize ikibazo ndavuga ngo mana y'i Rwanda iyo mpamagara Odete ni Odete turi kuganira nawe atuye I Texas muri Amerika abantu bari muri ako gace nzi neza ko hari abanyarwanda benshi n'abantu bumva ikinyarwanda abari mu biganiro byacu ni benshi cyane reka mbonereho mbasuhuze hanyuma Odette ubwo reka mpitane noneho ninjira mu mibanire y'umuryango muri Amerika hano mu Rwanda ngira ngo wavuye mu Rwanda z'ukuntu umugore n'umugabo babanye umugabo ari bosi w'urugo cyangwa ari umutware muri sosiyete zimwe na zimwe usanga babita abatware muri Amerika yarakomeje umutware umugabo wawe cyangwa mwagezeho bita bihinduka mujya muri sisiteme ya Amerika hoya buri kugeza hari ibihinduka ariko hari ibihinduka nka hano mu Rwanda kuvuga ngo umugabo agiye mu gikoni ngo umugabo agiye kwambika umwana pampegisi ntago hano mu Rwanda bibaho n'ababibonye baravuga ngo waramuroze ariko muri Amerika umva nta n'ubimubwiriza ubuzima bitaba umwereka ko agomba kubikora kuko nubwo nk'ubu nta bakozi babayo bo mu rugo kandi tugiye gukora mu mashift dukora mu mashift niba umwana mukuru wawe afite imyaka ingahe ubagize 14 n'uwa 2016 14 yego noneho niba nkora shift yo mu gitondo wagakora shift ya nimugoroba ubwo ngiye gukora shift yo mu gitondo nagiye ndagenda mu gitondo we undi ukora shift ya nimugoroba urumva arasigarana abana agomba kubatekera agomba kumenya niba bariye uwa niba ari umwana muto ukeneye guhindurwa pampegisi ntago azategereza igihe nzatahira saa cyenda z'amanywa ngo nze guhindura umwana pampegisi kandi ariwe biriranywe urumva ko byanze bikunze ni nk'itegeko wagomba arabikora ni nk'itegeko ubwo donc uburinganire mwebwe mu bwumva ijana ku ijana biba byari bitabyikora noneho nizo umugabo uvuye mu Rwanda ahitabyumva donc aba utabyumvise nawe ahita senya Yi divorce ako kanya nazira wumva zihuse za ako kanya yakomeje kuzana bya bindi byo muri Afrika ngo ndi umugabo sinateka kandi guteka arabiba byoroshye ni kuziniyere iminota ibiri ibyo kurya biba bihiye kumesa ni imashini nta kintu kigoye n'ubundi cyavuga ngo ari unama ngo agiye gutorosha bya bindi by'iwacu oya n'abazungu nabo kwabazi ko nta mwanya baba bagira ibintu byabo nabo bakora barabishyize ku murongo ku buryo bizaba byoroshye hanyuma se divorce zimeze gute nanga hazabaye nyinshi cyane hari divorce oya naho nu zabaye nyinshi cyane nanga hari yaho ni vuba vuba nta no kubaha iminsi dore ko baba muri systeme ya liberté totale nivuga ngo baba bemerewe gutunga imbunda imbunda nawe urayifite nubwo na niyo nyirebye ndiruka oya se na mbunda utunze mu Amerika twigeza kujya mu rusengero umuntu w'umupapa arunama yambaye ikote imbunda iragaragara imbunda gutya iragaragara hano ariho yayisesetse yikubise amaso nahise mpamuka ndasohoka nawe arabibona ko ngize ubwo mbese mu rugo iwanyu mwebwe ntayo mutunze ntayo we ntizanagere oya noneho kwa kuba bazi ko bakunda kurasana iyo uhamagaye polisi cyangwa ubwo uti mfitanye ikibazo n'umugore cyangwa umugabo byihuse ntago birwa bajya mu byinshi uko avuga ati dushaka kutabyumva vuba ngo tubatandukanye ugasanga baricanye polisi ihita ihagera ako kanya ubwo nk'amwe wenda ni urugero nkeka ko ntago abantu bashobora kubana batagiranye akabazo cyangwa kakoroshaje gato ntago bibaho nk'amwe iyo mugiranye akabazo mu bigenza gute namwe muhamagara polisi cyangwa mubikemura nk'abanyarwanda oya ni polisi ni polisi ni 911 nimero 911 niyo nimero yabo ukoraho nanu yewe aho ukora kuri urangiza guhamagara bo bakugezeho ni ukuvuga muri karitsiye se baba bahari benshi cyangwa baba bari baba bagenda mu modoka gutyo bagira n'ama ofise yabo ariko abenshi baba bagenda mu modoka gutya mu mihanda ariko nyine
iyo uhamagaye polisi n'imisirikare hafi aho ihitana yikugeraho kuko buri siri ibifite ibifite department ya polisi igomba kumanajinga icyo gice mutuyemo nta shefu umudugudu tugira nta wakagari nta meya ngo gavana niwo Trump n'ukumwumva sinzi ngo abaye Odete nana rimwe araza kubasura se muraho gake twebwe perezida urabizi neza ko perezida Kagame hari giye ajya mu baturage akajya za kinigi cyangwa umutara cyangwa hehe akajya kuganira n'abaturage mwebwe ntago bibaho ko wenda perezida za muraho gake mukajya kumwakira awe ndabona aho namubonaga ni gutyo uraba yiyamamaza mu matora kandi nabwo ubibona kuri televiziyo nk'abandi bose namwe mufite uburenganzira bwo gutora oya twebwe tugira uburenganzira bwo gutora iyo wabonye ubwene gihugu ntago muri abubona ntago turabubona utangira kubwa prayinga umaze imyaka itanu kandi ushaka no kumara umunani irindwi icumi utarabubona kuko upasa ama egizami barakubaza ariko wowe wizeye ko uzabubona ni itegeko uzabubona icyongereza byabo ni ukubirebesha amaso icyongereza donc uri kuri ritime yo kuba wavugana n'abanyamerika mukumvikana neza wamwumva cyangwa se akenshi terime dukoresha uko mubana uko mukorana ko bagenda bavuga ugenda ubyumva ariko ntago prononciation yacu ni yabo bimakingana oya rwose ariko kuba wa yavuga wenda mu bintu cumi ukumvamo nka birindwi urageneralize ukumva icyo bishatse kuvuga hari umunsi umwe se nibura wigeze guhamagara polisi wenda wagiranye ikibazo n'umugabo ndashaka kumva donc mu Rwanda z'ukuntu dukemura amakimbirane hagati mu ngo hari igihe uhamagara abo bita ngo basobukwe babagabo bavukana na n'umugabo wawe cyangwa se nasobukwe mufite amahirwe yo kuba hari cyangwa se abaturanyi hari umunsi wigeze uhamagara polisi oya donc iwawe ibintu ni ntamakemwa oya mbona byaratangiye kuba bibi odeta cyangwa nuko umaze kujya muri Amerika ubuzima ukaba bumaze kuba bwiza oya ariko nabyo uko abantu bagenda babana uko imyaka igenda ishira abantu bari kumwe hagenda haduka n'izindi ngeso haza utuntu tw'utubazo n'ingeso nubwo ngo buriya abafi abantu bari muri fiancaye bameze nka padiri na bari nko mwijuru mwabana mu mezi atanu harya bumara imyaka ingahe wowe n'umugabo wawe 14 14 kuko ni 2006 kugeza uyu munsi ni imyaka 14 ariko mu myaka 14 hari ibyo nanjye nsigaye cyangwa ngenda mbona hari aho bizagera nanjye nkabona kwihangana biri kwanga oya n'ukuri odede ndumva unteye amatsiko kubw'amahirwe uba muri sosiyete itandukanye niyo tubamo hano kandi banayikuriye murayizi twebwe narimo nkubaza ku bijyanye n'ibibazo no gukemura amakimbirane mu muryango wowe ndumuvuze uti mu buryo bweruye ubuse nabibona arabyakira ati ahubwo nibyo byiza kuko wenda impamvu naje gutanga iki kiganiro hari ikibazo twagiranye wagiranye ikibazo n'umugabo yego nkapfuye iki nicyo ngiye kubabwira none tugiranye ikibazo nkomeza kumwinginga mubwira ko we yampemukiye ariko kora ko mu buzima bwe ngo akore iki mwinginga ngo nyine yumve ko yakosheje ansaba imbabazi cyangwa avuga akajambo kitwa pole kitwa sori kitwa ihangane sori urayishaka urayibura ndayibura ndanamubwira nigihe nzajya kureba sabe mbona abantu batangaho ibiganiro nimbwira abantu bakurikiranye ikiganiro bumva ikibazo nagize ngiye gusaba pole ku rwego mbese ruri public yanze kukubwira sori yanze kuma sori ngeje kuyisabira hano n'abantu barakurikira iki kiganiro oya nanjye ndaza kukubwira sori bandi sori rwose basi nabivuga umbeshe ariko ubivuga oya odete sori rwose ihangane ntabwo ndamenye ibyo byakubayeho ariko ihangane niyo mpamvu ndi hano nje gusaba sori ko niba umuntu mubana ntiyumve ko yagusaba imbabazi kandi ubona koko wowe hari ikosa yakoze amezi abiri atatu n'atanu akarangira ukarinda ubwo ntega indege nkaza yaragukomerekeje donc mu byo yarankomerekeje kandi ndababara wenda twihuse reka twinjire ubundi mu kuvuga ngo nje gusaba sori hano n'ubundi reka dusaba abantu baze kwandika muri komanteri babwire Odete sori mubwire muti rwose ihangane umva manitse akaboko kanjye imana rwose bakoreremo bambwira ko kajambo kone bati komera ihangane sori wenda niba nanirwa kuvuga sori bavuge ihangane abumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa pole
Odeta ashobora kuba yarakomeretse kuko umuntu uza kuvugira kuri kamera ko akeneye kuko umuntu amubwira ngo nicyo kandi nako kajambo konyine gatumye mba nicaye aho ko mu buzima bwe n'ubundi kuva twabana mu myaka 14 ko saryambere ntashobora kumva ko yavuga ijambo mbabarira mu myaka 14 uretse umunsi umwe tukiri nyine kwa nari ntuye ku gisozi nabibabwiye yigeze gukora ikosa yanga kumbwira sorry yanga kumbwira pole mbona kwihangana biranze bitampamagara mama wanje mpamagara mama we ntabimubwiye none hageze mu rugo mitamubwira ngo mama wawe na mama wanje bari hano bitambabwira ngo yantesheje umutwe noneho rero ahita asaba imbabazi bamaze kugenda aravuga ngo nubashye mama wawe na mama bitanumva ko nubundi atazi sanje urumva ako nakantu nziki yibitso kandi bura mu buzima ntabwo turi abamarayika nta nubwo Cheri ari umumarayika kuko nabamarayika ngo ni intungane ngo ku munsi bacumura karindwi ahubwo sabe ni biki bacumuramo hariya mwijuru ubundi babacumura mu biki cuba zirindwi zose nanjye ntabwo mbizi barya imbuto gusa nizafuruye barya I'm going to go to the house. Yaba ari umwere kuko na ya ntungane tubanye kwicumura karindwi ku munsi kandi ni kenshi ariko nawe ubwo waracumuraga reka twumve ikibazo ko cyagenze ikibazo ubundi ubwo ibyo byo kuba tansaba imbabazi byo ni ibintu nabanye nabyo kugeza bibiri twashakanye bibiri gatandatu twagiye 2016 nyuma y'imyaka icumi iryo jambo ryitwa mbabarira ntaryo nzi kandi ubwo singiye muri detaye nawe aho ari yumve ko ntabwo yabaho deja adakosa reka ninjira mu kihutirwa cy'uyu munsi ikintu cya mbere mushinja cyangwa se ari bya bindi abantu bumva ngo divorce zabaye ariko abantu mukamuzi kugira ngo abantu bakore divorce ngo nuko umugabo akubita umugore cyangwa muca inyuma oya ibyo wenda kuri Cheri n'abana nawe ntarankubita oya rwose oya ndi yaba nkora iki oya ibyo kuvuga yenda ngo umugabo ngo ajya mu kabari ngo agasinda ngo agaturugo byaha byose muza abantu tujyana kuri ribu byaha byose bihuje ikita rusange kuri njye ntabyo ariko hari ibintu biba imbere ndani ku muntu abantu bo hanze utashaka no kubwira ribu ngo umugabo yankoreye iki uzajya kubwira ribu ngo umugabo ntansaba imbabazi cyose bacyandika mu yahe mategeko y'u Rwanda biragoye noneho ubwo urumva nk'ibitera divorce byinshi tuzi ariko hari ibindi biba byinshi nkangi urugero ikintu cya mbere Cheri ntabwo akunda umuryango wanjye rwose biri mu bintu kugeza isaha kubyihanganira bimaze kunanira ya donc mu mara imyaka 14 awanze ubuse 14 oya kuva na kera ariko njye nkabyirengagiza cyangwa se bimwe abantu bavuga ukarenzaho ngo ni urugo ariko kugeza ejo bundi mu kwezi korona itangira kugeza umwaka urangiye ejo bundi mu kwa 12 nibwo yankoreye ikintu aricyo ngiye kuvugira hano kiri simusiga cyomeka ku bindi byagiye bibanza mbona ko Cheri noneho nkizaho akadomo ko adakunda umuryango wanjye byagenze nuvuga ngo mbere corona itangira nko mu kwezi kwa gatatu abantu bari muri guma mu rugo noneho hari umuntu dukorana ntabwo wenda nza kubavuga amazina kuko singombwa ngira ngo singombwa noneho arambwira ati Odette nkurikije uko nkubona ku kazi uko nkubona ugira ikinyabupfura uko nkubona ushaka ujya inama uko nkubona kuri discipline mbona wampa umuntu umugore cyangwa se nabona umugore ukomoka mu muryango wawe ugukomokaho nta murumuna wawe waba ufite ndavuga nta murumuna wanjye ukiri mu rugo mfite ariko mfite abana babakuru banjye ndabafite ubwo ni nk'abana bawe n'ubundi ni abana banjye arambwira ati icyo nshaka ni ugukomokaho hari umwana umwe wa mukuru wanjye
narangije kumwishyurira secondaire ubwo nari naramuriye université hari yirurindo uko yahagaze ari kubona mwandikisha Mount Kenya azajya yiga mu mavacances niwe nahise muha ni passe muri mashya ndabahuza ntabwo nari nakabuje gusa nabi umugabo yambwiye ati umuha amafoto umumbwira uwo ndi we wese noneho n'umukobwa muha amafoto mbese niba mara kwemeranya mpite mbahuza umukobwa amaze kuyamuha ubwo n'umwe wa mbere aramubenga umukobwa mbengera umukobwa aramubenga byabayeho pe byabayeho na message zirahari arambwira ati rero mama nshuti njyawe nyine banyita mama nshuti cyangwa Odette uriya muntu nubwo ari umunyamerika nubwo ufite akazi nubwo amaze y'imyaka yose wambwiye atariko ni umuntu wabayeho umugabo kandi akaba afiteho abana ati nubwo wenda yibana atariko njye ndacyari umwana muto udakeneye kubana n'umugabo nubwo uwo yaba ari wese nubwo ari umunyamerika ntibyavamo aba aramwanze ndamubwira ati rero ntabwo nirwa mbahuza kuko yakwanze kumva rero twe turabenga birashoboka abaramubenze arambwira ati se nta wundi ndamubwira ariko mfite undi uwo mugabo yari divorce yari afite umugore bashwanye baradivorushije byararangiye nta mibanire yindi bamaze n'imyaka myinshi batabana none ndamubwira ati se nta wundi ufite ndamufite uwo wundi nari ntamumubwiye mvuga ariko wowe nawe afiteho intuza uwo mwana wundi nawe afite umwana hari ukuntu yarangije secondaire mu mwaka wa gatatu bimwe biba byo atwara inda noneho rero aricara ngeze muri Amerika nkigerayo nawe musubiza mu ishuri yaramaze hafi imyaka itanu atiga ubwo musubiza mu ishuri ari mu wa gatandatu secondaire ariko urumva we azi ubuzima afiteho no kuba yavuga turiya njye namwemera nta kibazo ndabahuza arambwira ati nta kibazo ahubwo uyu niwe tuzahuza ndabahuza numvise uwo mugabo abyemeye n'umukobwa wanjye abyemeye umwana ajya kuri rezo ajya wondora niba ari muri guma mu rugo muri korona umwana ubwo fureshiyeri ziratangiye nyine ndashora kugira ngo umukobwa wase neza uyu munsi foto y'uyu munsi yabaga itandukanye n'izaze kugira ngo urumve abantu babakundana a distance babisaba ngo nibura umuntu abasa neza icyo naragikoze kandi n'uwo mugabo nawe akabigiramo uruhare niba ari ukwisukisha akayamuha smartphone nziza rwose ntacyo atari yakoze nta n'icyo mushinje barakundanye kugeza mu kwezi kwa cumi na kumwe muwuhe mwaka urangiye kugeza mu kwa cumi na kumwe niho ibintu navuga ko byahagaze ariko bihagarara nta wundi ubyishe ari umugabo wanjye iyo pasa se yayijijije iki ko numva nyine ni cya kindi yari iryoshye ntabwo akunda umuryango wanjye ari naho nashizeho finali koko ko iki kintu kibaye kigaragaza koko ko umugabo wanjye atankundira famiye yego donc uti byagenze gute njyewe icyo nakoze wa muntu maze kubahuza naramuzanye muhuza na Cheri kugira ngo bamenyane amenye naho nahamenye niwa njumva njye ni mu kazi ariko yagombaga kumenya n'umugabo wanjye uwo mugabo ni umunyarwanda yego araje baramenyanye aradusura tukamusura akadusura tukamusura ariko ndinde ndi mediatrice hagati yabo ndi umuhuza w'umukwe wanjye ko yanyitaga mabukwe imyaka yanjye nanjye naba mabukwe yanyitaga mabukwe undi nawe birakomeje noneho haje kugeramo hagati hazamo ikibazo aza kugira ikibazo gikenera amafaranga kubera ko njyewe yaramaze kunyizera nanjye amaze kumwizera numva ari umukwe wacu nkabanze ko dufite amafaranga kuri konte ntabwo se ko Cheri mwamenyanye ko nabonye nta kibazo genda umubwire ikibazo ufite n'ikibazo wahuye nacyo nabigizemo uruhare pe kugira ngo ayo mafaranga yabone nanjye nabigizemo uruhare arajya aramubajije nawe araza aramubwira ati ndabanza mbaze madamu araza arabimbaza ndavuga ati tuyamushye akemure kiriya kibazo wenda si ngombwa ko mpita nkivugira no kuri Repubulika ko cyari gihari gikeneye ibihumbi bibiri by'amadolari ubwo wenda tuvuge ko ari miliyoni ebyiri z'amanyarwanda
tuyamuhaye rero ariko tukaba dufite mu mwaka ushize yego twayamuhaye nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10 dutegura urugendo yaramaze no kutubwira mbwire na fami yabwira n'uwo mukobwa wanjye ko tuzaza mu kwezi kwa 12 mu birori agakora umurenge n'akantu kameze nko gufata irembo gutyo ariko ibintu byo kwa padiri n'ibiki bitarimo ntavuga ati nta kibazo kizima twe cyo dushaka n'umukwe nta kindi twe twashize imbere n'umukwe kandi n'umuryango ukunguka noneho urumva ashira imbere urugendo ntabwo yashize imbere guhita yishyura kandi nta n'igihe cyari kirangiye ukwezi kwa 10 mu ntangiriro nibwo yarayamuhaye bigeze mu kwezi kwa 11 mu ntangiriro sherarambaza atari ko biri abintu byanyu biri seriye koko muzajya mu Rwanda ndavuga tuzajyayo ati tuzajyayo ubwo rero bisaba ko muzaza akaza hano mu rugo twembe nge nawe akanyereka itariki muzahagurukira ni itariki muzagarukira nanjye nkabona uko nakakonje nkasigara ku rugo nshaka kukubwira ikintu cyambabaje gitumye nicaye hano naramuhamagaye araza haza mu rugo urumva umuntu wemeye gutumwanya we akaza akakubwira ati yaramubwira ati tuzagenda itariki tugaruka iyi niyi kandi byabayeho koko itariki tuyemeza na Cheri yakakonje yaranayatse iki kiganiro ndabizaza gikurikirana nta kintu na kimwe navugira hano cyaba kirimo ikinyoma kuko nta nicyo byaba bimariye ahubwo navuga ikintu nasubiramo cyambabaje kandi cy'ukuri na wazi twanavuganye ku rwego kuwe kubyumva byanze bikansaba kuza mu rugo kubwira umuryango ikibazo mfite bikansaba no kuba nje kuri publique kuvuga ngo ntabwo urugo rusenywa no kuba cyangwa umuntu ababazwa n'uko umugabo yamuciye inyuma ntabwo umuntu ashobora kubabazwa n'uko umugabo yamukubise cyangwa ubwo ni ku mpande zombi hari ibindi bintu bibabaza umuntu bitari ugukubitwa bitari uko byatuma uruvamo bikaba byatuma wumva noneho usaze hubwo noneho ubwo asaba konje namwe mwitegura urugendo natwe twitegura urugendo ariko nta muntu n'umwe hagati aho yaba njye yaba uwo mukwe wanjye wumvaga ko Cheri ashobora kwishyuza ya mafaranga niryo kosa rya mbere rero bya bihumbi bibiri amaze kubona urugendo rurimbanyije habura nk'iminsi cyangwa 15 ngo dukatishe tiki amaze kubona na ya tariki twayemeje uwo musa atangira kwishyuza ati nshaka amafaranga yanjye ndavuze ngo ntimuzibeshye ngo mujye mu Rwanda muhaguruke mujye mu Rwanda mutampa atampaye amafaranga yanjye agase Cheri ubu urabona koko iyi saha umuntu yabona ibihumbi bibiri by'amadolari cyangwa miliyoni ebyiri z'amanyarwanda mu minsi isigaye dukeneye amatike dukeneye afete kwiyakira ibiki n'ibiki wakwihanganye ukazishyuza duhindukiye arabyanga arishyuza ati ndashaka yanjye ati nshaka yanjye none bigera ku rwego nihuse hahandi nagera mu rugo mvuye ku kazi ati wanzaniye igisambo mu rugo wanzaniye ingegera mu rugo wanzaniye umujura mu rugo sinzi iyo mwashwekuraniye kandi mu presidenti naramubwiye uko twahuye aho kumbwira ati sinzi iyo mwahuriye akambwira ngo sinzi iyo mwashwekuraniye cyangwa yarabaketse ibyo bigufuha se byo ntibisenye ingo nabyo tubishyiremo niba yaraduketse ariko yaba yaraketse ibitari byo ntabwo ariko bimeze kuko na divorce twanayivugaho ko mu gufuha bizana nabyo divorce dukomeza kuri iyo nkuru mwavuze ngo yarankeye nabyo njye mbona ariko byagenze ntabwo mwibeshye kuko nanjye nashyize ubwenge kujya mbona birimo aravuga ati ntabwo muzajya mu Rwanda nanjye nkavuga rero nitufata urugendo tukagenda njye nawe ku ngufu kandi yashyizemo inzitizi zo kwishyuza amafaranga ahita ndahamagara mu Rwanda ati mugore yagiye fata umugabo runaka sinzi iyo bagiye sinzi ibyabo nkabona n'ubundi nanjye bizanteza ikibazo kandi nagerageje inzira nyinshi zishoboka nsubiye wenda inyuma gato nk'umunota umwe hari inzu nariho nuba kuko uwo mukuru wanjye ari ubyara uwo mukobwa ni umupfakazi mu bana 8 Cheri aramuzi ni indushyi pe hamwe yaratuye mu manegeka nkamukuramo nkamushyira ahandi hantu
noneho aho nari mushize ntihari hasa neza naho nkirwana no kuhakora nibwo twateguye urugendo ndavuga rero niho tuzakorera ya fete reka mavugurure byihuse nubake byihuse tuzagere mu rugo hamaze gusa neza umuntu witegura umukwe twese niko bigenda yanzukiramo ingufu none hari igihe byageze kubaka yanzu birananira aho mu cyaro iwabo mu rugo nyine aho ku isambu imbana nini pe n'inzu y'ibizino bitangwa igisenge kinuma uko twari twiteze izangana si entrepreneur wayipimye yahise imutungura irananira mu kugera mu isakaro noneho hari amafaranga make nari mfite nari narateganyije y'amabati noneho ambana make hari amafaranga twari dufite kuri konti na Cheri azi twari tuziranyeho atari umushahara we atari n'umushahara wanjye tuyaziranyeho ari wiyabitse kuri konti kuko agira konti nkagira iyanjye ndamwinginga Cheri ndagira nkubwira ukuntu umuntu ashaka kubabaza kandi bakabona utababaye ko hari amafaranga dufite wakwihanganye ukayampa nkongerayo mfite nkasakara ko inzu igiye kumanuka igiye kugwa hasi kandi yari imaze kugera muri miliyoni cumi na nanjye ntaba ari igisenge cyarageze hejuru aranyangira ntabwo amafaranga ko ahari ko nta emergency dufite ko nta kindi aho gushyira amafaranga kuri konti inzu ikamanuka wangurije ari amafaranga nkayakoresha ko nzayasubizaho ko ndi umukozi arabyanga najya guhingutsa iryo jambo turimo tunarebana agahita ahindukira ndavuga ariko ibi ni iki ubundi bimwe umuntu ashobora gufata icyemezo kora ko nawe umuntu aba yagusiteresheje cya mbere ndi umukozi mfite akazi mfite konti kubera iki ntareba uburyo ki nabona aya mafaranga nanjye ku giti cyanjye ntasebye iriya nzu itamanutse naragiye ahandi nari kuyakura sinzi ibyo gusamba narenda ngo mbone n'umugabo yantera nyabone byihuse yanagiye muri banki yanjye ntabwo bajya bakunda hari iwacu batanga amafaranga kashi ntabwo bijya bibaho barakubwira vuga icyo ushaka twe tukigure tujye tuyagukata ku mushahara wawe ariko ibyo ni ukuvuga ngo mpa kashi zize hano mu rwanda biragoye naragiye muri banki ngenda pfukama imbere y'abakozi ba banki abo bazungu ndavuga mfite ikibazo iki n'iki ndabibabwira mbereka amafoto mbereka aho igisenge kigeze ko ndi umukozi salari yanjye nyura hano kuri konti yanjye buri kwezi mwamfashije mukampa amafaranga nkasakara iyi nzu ko ndeba ihanutse buri munsi bampamagara bati inzu hajemo no guhanuka ariko igice kimwe ndi kurira napfukamye hasi muri banki arambaza tukeneye amafaranga angahe ndavuga nkeneye ibihumbi bitanu by'amadolari ngo ayo ngayo ati ni kandi umugabo yayanyimye nabuze n'aho nyakura nabuze n'uwabona nta nubwo nzi gusambana ngo bayane ni nimwebwe ndeba nta wundi muntu yama n'aha ngaha niho nizeye arandeba aranyitegereza nta kindi yarengejeho yasambwira ako kanya nta bindi byo gusinya no gusinyura amafaranga bahise bayakubita kuri konti yanjye nanjye mpita nkubita kuri Western Union mpita mbwira inzu ngo bakomeze akazi baguze amategura bucya bahita bashyiraho guma mu rugo muri kiriya gihe cya korona cyo mu kwa gatatu cyo mu kwa kane ejo bundi inzira asakawe Cheri yumvise inzu yasakawe arababara arambwira ati ugeze ku rwego waka kredi biri no mu bintu wenda byamuvuga ngo bimubabaze ugeze mu rwego rwo kwaka kredi ntabizi none se ko wayanyimye ari kuri konti nzi ko ahari niba utampaye amafaranga ari kuri konti kandi tuziranyeho nkaba mbonye uburyo bwo kuyabona kandi mu nzira nta cyawe bazafata muri Amerika na paritema niyo dukodesha imodoka ufite ntibazayifata batarafata iyanjye ikibazo ufite ni iki ko njye mfite akazi nzishyura akurumva nta kindi nge nari gukora byaranamubabaje akumva ko natse kredi kandi inzu yari ihanutse nta kindi nawe amfashijemo nakosaho njye nishinja hanyuma bwabo kwe n'urugendo niho ngiye kugera navuze nsubiye inyuma gato icyo kiba kiramubabaje maze kuguza ayo mafaranga kandi ubwo birarangiye inzu yanjye irasakawe nta n'inkunga n'imwe anteyeho ntiyanavuga ati wenda y'amafaranga si na ngombwa ko nyaguza kuko nanjye ndenkiri muri uwo mutungo nanjye n'ayanjye nubwo ari kuri iyo konti ariko nanjye n'ayawe kuko mwarasezeranye ivangamutungo iyo nzu ni ukuri kugeza aho igeze uyu munsi
na n'umusumari yigeza ambwira ati basi mufukure n'ikiro cy'umusumari inzika komeza kwitwa yanjye imvuna mu mutwe imvuna ahantu hose n'amafaranga nzi ko ari kuri konte nkayamuguza akayanyima kandi ari mu yanjye mu mutungo wanjye icyo rero ni ikintu cyavunye umutwe wanjye noneho birangiye muri amafaranga bampaye hari umwana wa mukuru wanjye nyine musaza w'uwo mukobwa uwo nariho dushakira umukwe yaje naje kubona amahirwe hagataho yo kubona scholarship ijya mu Bufaransa bikubitana n'umushuguritsi cyane pe ngamba mbese mba numva icyiza cyose cyashoboka ku muryango wagikora nagikora aha habonetsemo iyo visa nigeze gutekinika rero visa nanone y'umwana nshaka ko ajya kwiga Canada nakoze ibya scholarship ntangiye kubitangira birancanga noneho mbona birimo bisaba ibyangombwa bisaba amanota umwana adafite mbona ntazabishobora mbivamo ariko nari nabitangiye harayo natangiye gutanga yo gushaka ibyangombwa bipfuye shararanyisekerera aravuga ati barakuriye noneho ntangiye gushaka visa y'uwo muhungu wa mukuru wanjye nabubwo ni umwana wanjye abyaye kabiri n'umugabo yacuruzaga miti y'umuntu za bino byo mu mutaka wa mitiyo imyaka ni imyaka mba mbi Kigali njya mufasha kujya mu Bufaransa mugabo yabyakiriye ate ibyo ngibyo yabyakiriye nabi kuko byabaye igihe kimwe no gusakara yanzu kuri amafaranga bampaye nkuraho make amfasha muri bya byangombwa byo kugira ngo agende n'amatike agere yo agende kwiyestara kandi byose nkabikora adashobora no kumbwira ati akira n'amadolari 200 uhereze wenda uriya mwana kwitike cyangwa se agiye ageze muri mu Bufaransa abayeho ate akeneye kwishyurirwa inzu ibintu byose no kwiyestara nkabona ntacyo amfashijemo noneho icyamubabaje ni ikiye narabimuhishe nabanje kubimuhisha ndavuga ubwa mbere arambwiye barandiye reka ibi mbikora atabizi umwana agende nimbona biciyemo nzamubwira mfarinze kabiri akabimenya n'ubundi akanseka wababara nababara kuko burya hari ukuntu feyaringa muntu akagutera inkunga akagushyigikira ati pole ya pole naje gusaba ahangaha we ntayikubwiye ahubwo aragusetse ati barakuriye yaje kujya mu Bufaransa ubu ni yari pe ifamiye uri kuyibona ntago nta kintu navugira hano batazi ari mu Bufaransa rwa rugendo rero yaje guhura rwa rugendo ndiraza kuvuga ikintu cyajemo nyine nk'iki bya bindi navuze Cheri yabigizemo uruhare yamaze kumva ko natse credit nsakara yanzu yari igiye guhanuka nkuraho amafaranga yo kumfasha muri ibyo bibazo by'uwo mwana ni umugabo n'ubwo hari wese mwita umwana kuko ni umwana wanjye arangije ubwo wa mukwe wacu yari abizi ibyo ndimo ndamubwira ati yanzu yasakawe n'ubwo Cheri yari yanyumye amafaranga ate se yabonye ate nagiye ndabimusobanurira na wa mwana nawe visa yabonetse noneho hari ukuntu bo baganiriye nyine nk'uko bari na mu presence urumva bari baziranye aza kubimubwira ati yanzu yasakawe n'umwana yabonye visa we yumva ako kantu atakaziho ahita ababara ngo ni kubera iki ngo mfate ibintu nkabimubwira uwo mukwe wacu ngo Cheri nabimuhishe ako kantu kaba kajemo nk'aho ari akabazo cya mbere ndi nahise nisobanura nk'ibindi kubabwira nyine ntabwo ibyo kwaka kredi nabikubwiye kuko nakwatse amafaranga ngo unayanguriza ari mu mutungo wanjye urabyanga uriya nabanje kubiguhisha kuko ibya mbere byarapfuye uranseka nagiraga ngo nibipfa utazamenya uko byagenze nibibaho n'ubundi mbikubwira ni rwose ihanga nisori nta kindi narenzaho ubwo ari muri uko kuganira yaje kumubwira amagambo atari meza asebya ahita asebya famiye amubwira ija ntago nakigira ibanga sabe naho Cheri ari azumve ko yavuze ibitari byo n'uwo mukwe wacu azumve ko bitari ngombwa ko abibwirwa ubwo ngiye kumva n'uwo mukwe wacu arambwiye ati umugabo wawe ariko agira amagambo menshi kandi hari ibyo ambwira bidakwiye hati kandi byerekana nko gucika intege zo kuza mu rugo kandi turimo dutegura rwa rugendo urabyibuka ko nahageze nuko nasuye inyuma gato arangije ndavuga ati ngiye kukubwira ikintu kimwe nkubwira kikwereke ko hari ibindi byinshi yambwiye ariko ndakubwira ikintu kimwe arambwira ati hari muri abo nimuye mu Mutara
naguriye nababwiye ko ari bene mama babiri naguriye umwe twa muri abo twaguriye muri umuna wanjye hari inzu yaje kugiramo ikibazo kuba nshaka kuvuga ikintu ngo nkire nanone nyigize ibanga naba nsubiranye iki igikomere tugura inzu baba yigezemo umufamiye imwe nta kibazo indi famiye igezemo iyo y'umu kwa murumuna wanjye n'abana batatu n'umugabo we yanze ubayigezemo bayibarimo igihe gito kitari kirekire umwana wabo ararwara kandi muri kwa kurwara abakure abari kuri teruva nge sinari impari bakavuga ko uburwayi bwe afite buri guterwa n'iyo nzu barimo kandi nzu bari bayiroze se ntago mbi ntago navuga ngo hari bayiroze kuko yari ya famiye y'umugabo n'ubundi wa murumuna wanjye twari twaguze ubwo inzu ya muramukazi we urumva n'ibintu bya bintu by'ibyo muri famiye by'imiryango ntago ibyo ngibyo umukora bimenye ibyo ngibyo rero ngiye kumva numva arambwiye ati ahubwo se abimenye neza nabi Cheri yaramubwiye ngo twaguze inzu ngo irimo amashitani nukuri kw'Imana ati umugabo we ati wigeze kugurira umwe mu bavukanyi bawe ngo inzu irimo amashitani mbese mbura icyo mvuga ry'iminwa mbese iki kintu yagiye kukimubwira kugira ngo yumve ko agiye kuzajya mu mashitani ese iyo nzu hari umunyamerika hari aho ahuriye nayo n'abanyirayo bayivuye mu mwana yakomeje kugira ibintu by'uburwayi bayimukamo kandi bamaze kuyimukamo arakira ubwo urumva twavuga ko iyo nzu nayo yarimo ikibazo ariko ntaho ihuriye n'umuryango w'uwo mwana wanjye cyangwa mukuru wanjye twari tuje gukoraho ubukwe nawe murumuna wanjye yayivuyemo nta hantu na hamwe byari bihuriye no kuba yabimubwira turimutse ikirere kirahindutse biba ngombwa ko twimukira mu nzu reka dukomeze ikiganiro wari ugeze aho tubwira ukuntu ya Cheri yabwiye uwo mukwe wanjye ko twaguze inzu ko naguriye mwene mama inzu zirimo amashitani kandi mu by'ukuri ni ukuvuga ngo nta ndi mvuga ngo nta iryo ni ijambo rimwe ryanyeretse ko n'ubundi adakunda umuryango kuko nta kuntu waba ukunda umuryango arabizi ko inzu bayivuyemo bayimutsemo nabo ubwo batayirimo ngo ajye kubipresenta ku muntu uje kuba umukwe ntabwo nzi hagati aho icyo yashakaga kumubwira n'icyo yari agamije ariko ukunda umuryango aho yagombaga hamwe nje kusaba pole hano aho yambwiye ati pole mwarahombye inzu narayiguze nababwiye ukuntu narayiguze mvuye muri Amerika nkashyiraho na kredi nkaza kuyaka mu Rwanda kugira ngo ngure imwe muri izo nzu hakubitiyeho ko atambwiye ati mwihangane murahombye pole nubwo wenda umwana niba atarapfuye akaba akiriho mwihangane tuzabona ibindi twifatanye muri icyo cyago kuko inzira aho ngaho nta muntu uyibamo babandi nari nayiguriye bayirimo ubu basubiye mu bukode urumva ntabwo ashaka ko twifatanya mu kintu cyagirira umuryango akamaro cyangwa kibabaje umuryango ahubwo we arimo atangamo raporo mu buryo butabwiza nk'icyo cyarambabaje ntabwo yari akwiye kukimubwira hari urugendo mwari mufite urwo rugendo nirwo ngezeho noneho mwari mwiteguye ko muza gufata irembo habaho gahunda yo kwishyuza amafaranga y'amafaranga miliyoni ebyiri z'amanyarwanda yahise azishyuza yarazishyuye nubiba inzitizi ibyo nabivuzeho ko byarangiye ngerageje kuba nabwira uwo mugabo rero ngwino nkwereke ahantu natse kredi igihe nsakara inzu wenda urebe ko iyo banki nawe hari icyo yakumarira uguzemo tuyamuhe turebe ko twagira amahoro yagiyeyo pe arahazi narahamurangiye ageze baramubwira bati konti twayifungura ariko kugira ngo tukuguhe amafaranga bisaba amezi atatu muri umunyamuryango ni nka hano mu Rwanda nta hantu sabe wajya gufunguza konti uyu munsi ngo wake kredi ntabwo bishoboka ubwo aho biba biranze nagerageje izindi mpande ngerageza kuba nakwaka kredi nanjye hano mu Rwanda nshaka imitwe yose ishoboka ngo urugendo rwacu mbese dukomeze rudahagaze biranga birananirana ahubwo nyuma Cheri yaje kumenya nyine akajya abinyurira noneho ngo ubuse ko wamufashe ngo ukamurangira ngo hajya kwaka amakredi ngo nawe ukagerageza kuyaka kugira ngo muyame mugende ngo mwarayabonye ukumva mbese warimo antera ibikwasi ubona ko yari yishimiye ko urugendo ruhagarara ubwo uwo mukwe yarahagaze kuri uruhande rero aho ngaho muri icyo kibazo we yabwiraga Cheri ati wambabariye tukajya mu Rwanda
tugakora gahunda yacu noneho nge nagaruka nkakwishyura ko ntako uyu isaha nabona amafaranga ya credit nkurimo ngo mbone n'amafaranga y'amatike mbone n'amafaranga y'amafete mbone buri kimwe cyose nk'umuntu ufite urugendo ihangane nzaya guhe duhindukiye arabyanga noneho natwe dushaka kugenda ku ngufu abanye ko tujye gushyiraho ingufu yaravuze yaramubwiye ngo ijambo ngiye kuvuga Cheri yarindi yavuze nkakomereka nkabwo ariko uyu muntu kuki yanze akashyiramo inzitizi yo kugira ngo yishyuze amafaranga urugendo ruhagarare yaramubwiye ngo uramukuvuye aha muri Amerika mukajya mu Rwanda muri ayo mafete yanyu wowe na mama nshuti ari wenge ngo akanyu kazamanuzwa amaboko abiri nanjye araza arabimbwira ngo muramukamuhagurutse mukajya mu Rwanda gukoresha ayo mafete yanyu atarama amafaranga yanjye ngo akawe nawe kazamanuzwa amaboko abiri bwaragendwe kuzatugirira nabi se ntangira kugira iki ubwoba kandi narukuntu nge nkunda umuryango we nibyo nkora ku muryango we nkavuga kuki ashizemo inzitizi z'ibihumbi bibiri by'amadolari kandi nziko ibyo ngewe nkora muri famiye nibyo nkorana n'uyu munsi ahubwo unakubye arenza yo ngayo yishyuza kuri kote ya famiye yanjye ubwo rero nta kindi ubukwe bwaburarangiye uti rero umunsi wa nyuma wo kuvugana n'uwo mugabo no kutongera kumpamagara kudahamagara uyu uwo mukobwa byagenze gute umusumwaze mu rugo urumva yakomeje ararwana turwana kubona amafaranga ariko biranga nanjye nariho ndwana na yanyubako mfite ya credit wa mwana wagiye mu France nanjye ntako mpagaze nanjye ntacyo nari kwishobora kandi nkavuga ngo ninyafata nanjye nkayabona haba naya mwishyura nanjye ndaba niyishyuye ese kuki we yishyuza kandi nanjye amafaranga nanjye nyafite uburenganzira umusumwe rero uwo mugabo aza mu rugo ikindi kintu cyambabaje aje mu rugo turariye turanywe mbese turamwakiye nkuko bisanzwe noneho nge nari ngiye mu kazi arahagurutse na warata araseze pe asezeho Cheri nanjye nseze ariko nge mubwira ko nanjye ngiye mu kazi noneho bona Cheri ari yumva yaramubwiye ngo ariko ngumva ngwicara nkubwire ngwicara ngo nkwiyara kandi gacupa hari ukuntu rero buryo umutima umuntu musimba kukumva nk'Imana ikubwiye ikintu numva umutima wanjye urambwiye ngo none se ko ibyiganiro byarangiye ibyo muvuga byarangiye kurya no kunywa kaba yahaze kuki yongeye akamwicaza kandi yaramusezeyeho mpita mfata telefone yanjye pe ntabwo ikintu navugira hano cyaba ikintu cy'ikinyoma cyangwa ikintu wambwira ngo bisubiremo ngo warabeshye wapi mfata telefone ndandika ndavuga ndamwandikira ndamubwira nandikira nyiri umukwe wanjye ndamubwira ngo iby'ingenzi ko twari twabivuze kandi bikaba byarangiye kuki Cheri akubwiye ngo ongera wicare ngo aguhe icupa rimwe ntiryo cupa agiye gusigara unywa nshatse wakwitahira ntiryo gusigara kuneka nkurikije ya magambo amubwira nibyo byose navuze byo muri famiye amubwira bitari ngombwa bimeze nk'ibimuca intege aka message nkohereje umenya Cheri yarateye ijisho gutya akabona ko nawe urumva yihutiye gusoma ya message Cheri ahise abona ko izina ari iryanjye uyohereje ubwo nge nahise nsohoka wasigara yicaye nge mpita nisohokera ngiye ku kazi cyacupa asigara arimwa nyine ariko Cheri aramubwira ati ndabibonye ko akoherereje message ndavuze ngo mpereze iyo telefone ndebe message akoherereje ngaho ibaze umuntu w'umukwe byitwa ngo ndi nyirabukwe akeneye kumutraumatiza ngo amenye n'icyo tuvuganye urumva undi twimagine ko yihagazeho aramubwira ati umva ibyo byo yabibwiye na bakuru banjye ejo bundi kuri telefone kuko narahagurutse ngiye kuza nyiva mu rugo naho afata amatelefone arahamagara abasaza banjye arahamagara abakuru banjye ababwira ibivugwa n'ibitavugwa n'ibyo abibabwiramo nyine ko we yamustraumatije ngo aramubwira ati aha ni iwanjye ibyo ni bakuru banjye nge babimbwiye ko ari we wabibabwiye ako nkibaza ngo ubwo se cyari ikirego aho yasabye imbabazi ko yakoze bibi ahubwo ari kubabwira n'ibitari ngombwa ngo aha ni iwanjye iyi nzu urimo ni iyanjye intebe wicayemo ni izanjye byongeye ninjye nawe gutya amugira gutya ati turi babiri ntuncika ntuhaguruka hano mu nzu yanjye utamereje iyo telefone ngo ndebe mesaje akwandikiye ni nk'aho umuntu yagufatiyeho umukora yitanga ese yari kumucikira he ibinyenye ishyire mu mwanya we iryo se ntabwo ari hohoterwa ngese byagezeho nk'abimenya
ubwo ntago nababara. Icyo ni ikintu kibi. Hari ahantu ubwo wemerewe gufata telefone y'umuntu ngo uyisome. Icyo kintu cyarambabaje kandi noneho abikora mu buryo ari kubikora kuri wa muntu naje kumupresentaho akamubwira ikimugenza akamubwira n'icyaje gukora muri famiye. Waba ukunda famiye yanjye azi ko uwo muntu ari umukwe wacu akamutraumatiza ngo nyereka message uvuganye na nyoko bukwe. Hari icyo yari aketse nyine kuhikura byaranze telefone arayimuhereza ariko ikosa ryarangije kubaho. Ntabwo yagombaga kumwaka telefone ngo amenye icyo mubwiye kandi n'icyo yaketse ntacyo yasanzemo. Telefone ayimuhaye yasanzemo iyo message mbabwiye. Na hano muri telefone ndatayifite gifite sinayisibye. Asomye nyine asanga ngo umukwe byarangiye gute muri we byarangiye kuva uwo munsi rwose umva yari yanatubwiye ngo azareba uburyo ki wenda ngo abona nk'amadolari 500 cyangwa amadolari 400 ngo byibura bagabanyije kuri iryo deni ayahe Cheri turebe ku rugendo rwakomeza. Icyo yari yarakivuze ariko kubera iryo hahamuka ryo kumustresa kuri telefone ngo ninjye nawe turi babiri ntuncika ngo hano ndi iwanjye byongeye ninjye nawe uri mu ntebe zanjye uri mu nzu yanjye ntuncika ntamenye iyo message aguhaye kuva uwo munsi byarangiriye aho. Ari na byandi byo kwishyura no kwishyuza no guhamagara no kuhana message nta message yange ari kongera kwakira ubwo ntabwo yongeye kukuvugisha byahise birangira wa mugeni wari mu Rwanda ntiyongeye ntiyanamubwiwe nuko byagenze ariko ikibazo cyose cyari yanze itizi yashyizwemo yo kwishyuza amafaranga kugeza isaro ntabwo ndababara ngo nkubwire icyambabaje. Birarangiye kwa 12 ya tariki twafashe irageze yo kujya mu Rwanda nge naraje ko famiye bari baramaze kwitegura umwana yari amaze gushaka amakado buri kimwe cyose cyaramaze gukorwa. Urabona muri Amerika iyo mugiye mu Rwanda mufite ndee by'umweru bitatu ntabwo ari byo mwakwitegura mu bukwe bo bari barabikoze mbere kuko yari yaratanze itariki. Nanjye ndabivuga navuze rero nta kuntu ndi bufate telefone ngo mbwire buri mu familiye ibibaye kandi simpita mbabwira ngo Cheri yishe ubukwe cyangwa se yahahamuye uwitwa umukwe ari we wakamwereye imbuto ari we wakamubereye ikiraro kimugeza muri famiye. Famiye yigiriye amahoro yabaye ikigara aratura agira imodoka agera muri Amerika afite abahungu babiri n'umukobwa kuki si uwo muryango yagiriye mu mugisha yabera abandi nzitizi. Ntabwo byari bikwiye ngere narateze ndaza mu kwa 12 ndaza ngeze mbwira Cheri rero ngiye ntabwo nguma hano ngiye gutega njye kubeshya famiye ariko kwa kuko byari byarapfuye yaranyemereye yanze ko ntega tuje mu bintu bya gahunda z'ubukwe no kungukwa k'umuryango cyangwa umukwe na umwana yari abonye na visa ni umwana w'impfubyi mu bantu 8 mukuru wanjye ni umupfakazi kuva 9-4 nta mugabo afite ari irya kimara nanjye bikangora kubaho kwe. Uwo mwana nkamwishyurira minerivari na bene nyina bagera muri batatu n'abandi bari hasi nkavuga ni wenda iyo abone iyo visa twari twungutse kabiri hari visa hari umukwe n'umuryango n'indi miryango ikongera ikamenyana. Hari icyo nari kuruhukaho yari kwiriye akazamenya umwana akamenya mama we akamenya uko azabona hari icyo umuntu abaruhutse nta wanga patana nta wanga umutera nkunga nanjye mbonye undi muntu hari abyanshimisha ako kabona Cheri yashizemo ingufu zo kubirwanya ho gushyiramo ingufu zo kugira ngo bibeho. Ugeze inahangaha nageze inambesha mu rugo nyine narateze ndazo naraje kuri 24 nibwo nari Amsterdam ahubwo hari ikiganiro tuzagirana kimere leta cyangwa ambasade y'u Rwanda ntabwo byo biraza nonaha uburyo navuye Amsterdam nshaka kuzabishima ku kindi kiganiro nimubinyemerera ntabwo nabivanga yego ndaza mu Rwanda bake baraterana bitewe n'utwari no muri corona ndahaguruka ndababeshya ariko numva umutima wanjye urabyanze kuvuga ngo aka kanya nimvuga ngo ibi Cheri yankoreye hariya muri uru rugendo barahita bamwanga kandi ni wa muntu pe umurebye inyuma aritonda aratuje ntiwamenye ko yatekereza ubwo bugome bungana gutyo ndababeshya ndabuga rero wa mukwe ntabwo tuzanye kubera ibi bihe bya corona kubera ku kazi bamwimye uruhushya ariko tuzaza muri sama muki hagati y'ukwa gatatu n'ukwa karindwi
ariko icyo nashakaga ni iki ndi gusaba hano cyitwa sorry naravugaga ngo isaha nisa Cheri azambwira ati ibi bintu nabyitwayemo nabi akambwira ati sorry nange nari kureba uko umuryango nkurindagiza nkawubesha buhoro buhoro umwana bagiye kurangiza secondaire nkaba mukubisa université umuryango bagakomeza kumbaza umukwe nkange wenda nkababeshi ni koronira cyariho imisi kaba yicuma sinari guhita mvuga ko Cheri hari icyo biyankoreye ariko iyo nsaba akambwira ati basi niba naranabikoze nabi mbabarira niba naranabikoze nabi nge nishyuzaga yanjye ihangane nabirabye kumutraumatiza kuri telefone ngo namuhe message kandi nta kintu kirimo anyeka ashaka nko kumfuyira akambwira ati sorry namakosa nubwo avuga ngo sa makosa naraje mu rugo ndababesha ndagaruka kuzubira muri Amerika mu kwa kabiri ntangira kumwigisha gusaba imbabazi wamba bari ukansaba imbabazi warabona biranuza hari ikiganiro cyanyu nigeze gukurikira cya super manager avuga ngo abantu baramuyamukiye ngo bose bazaza kumusaba imbabazi ngo hano ku ISIMBI TV ngaho nyumva urugwego tugezemo kwigwa twinginga abantu ko basaba imbabazi se tuzabivamo munazirwa ashaka imibereho ashaka n'ubwenge bwo kwigisha abantu ngo kungufu ngo muze musaba imbabazi icyo ni ikibazo dufite uramwigisha ngo asaba imbabazi yaranga harabyanga kandi yarambwiye ngo ntacyo nishinja ntacyo umutima wanjye ushinja nta niko samfite nihuse rero ikintu cyambabaje sabe nkimara gusubira muri Amerika Cheri ntiyongeye kumahamura narinze mpaguruka no muri Amerika muri uko kwa 12 ikintu cyo kwishuza cyaratuje ubukwe bikimara gutuza togiye kuduhamagara wa mugabo Cheri yampaye amahoro nkaryama nkasinzira niyongera kwishyuza noneho bigeze mu kwa kabiri impinduka ngo koko ubona atari wowe wishya buri abukwe wende bwari no gupfa sabe birashoboka ari nababengerwa kukiriziye hari nababenge nabamara kubana rwose nubu abantu bakaba divorce barana banye nababanye baratandukana nkanswa batarabana ariko tukareba nyiraba yazana nindi byapfuye binyuze mu zihenzira nge kugezaho byapfuye ni Cheri mbishinje ndankambwe ako ubona utarabigizemo hari ngo ntacyo nishinja ntacyo nge wumva none nakomeretse akaryama gasinzira nge nkarara nkanuye nekereza uyu mugabo kuki yumva atakosheje nge ruvuga aho kugira ngo imitsi y'ubwonko iturike ndware nuza izi ndwara stroke nkiza nkazira bavuga ngo umuntu ngo cyangwa nge ngo kwamakuza ngo nikubite hasi ngo ndiyahuye ngewe ngiye gukora iki ngiye gufata indi tiki nsubire mu rugo mbabwiza ukuri ndebe ko nakira mbabwiza ukuri gikomere mfite mbabwiza ukuri ko nababeshye mbabwiza ukuri ko ibintu byishe Cheri nta ngufu yashizemo ngo bibe byiza ahubwo yashizemo ingufu ngo bibe bibi nibwo rero ubwo ni uku kugaruka n'ubu ngubu nibwo waje mu Rwanda waje kubeshyuza ibyo narabibabwiye rwose icyo kiganiro cyo na famiye cyararangiye babyakiriye bateze nyine baguye mu kantu bitewe n'uko bakavuga se mama ahubwo niwe wababaye kurusha n'ibindi byose mama avuga ati koko akora ikintu nk'icyo ahubwo se ko nirwa numva buri munsi koko mama hari isezerano ufitanye nawe nuvuga ngo ntabonye amafaranga agura igitenge cya mama n'icya mabukwe arabizi ko icyo gitenge atakibona noneho yatekereza ukuntu umubwira nti mama ba witonze ubu nta gitenge ndi bukusigire kuko ntarabona ahagije yo kugura icyawe n'icya mabukwe na wa mabukwe wundi w'i Kigali n'undi mbese ni nka mwene nyina wa mabukwe ni batatu ubwo ni nk'aba mfite ba mabukwe bose mbitaho yaba mushikiwe yaba fami n'abashiki babo kwa nyina wabo mbageraho nkanabasura havuga kubera iki ashyira ingufu ko njye bizamba kandi njye nshyiramo ingufu kugira ngo urukundo n'umuryango we musuri ako nkabona ntabibona ubusubiye yose mwabanye mute subiye rero na wowe nawe donc yagufashe neza akakureka ugasinzira mwabanye mute mwarakomeje mubana neza nk'umugore n'umugabo oya oya rwose impamvu tutabanye neza niho nari ngeze ngo narababaye naramubwiye atari ko ndeba watuje utakishyuza habaye iki ubwo mvuye mu Rwanda ndacyamwigisha kunsaba imbabazi yarangije kumakana ko ntakosa abifitemo uzi ijambo yambwiye yarambwiye ngo ntambwa ntasereye ibikoma ngo keretse yabwaguye ntahari ngo mwihorere
sineze kuzamwishyuza ngo we azayame cyangwa yareke ngo w'imisi gizamwishyuze. None se birambabaza ubu nta emotion mfite. Nararize nyiri muri Amerika mbere yo kwamaguruka, nararize muri famiye mbabwira, nararize nasabye Imana mbere yo kuza ngo manu ndinde kurira imbere ya kamera. Ibaza umuntu w'umukwe, urumva waruje mu rugo narafashe igihe cyo kumutega amatwi nkamufata igihe cyo kumuhuza n'uwo mwana Cheri nka mu presenter, yarangiza agatangira kumushyira ngo mu mbwa yasereye ibikoma. Kumva icyo kintu. None se nkavuga ati basi iyi bingi babivuga mu kwa 12 igihe twakatishaga amatike ntiyishyuze, nashyiramo yanze itizo urabyibuka yo kwishyuza. Akambwira ati rero nimukore ibyanyu mugende azayime cyangwa arorere ntambwa ntasereye ibikoma. Ubwo hari ngo bishatse kuvuga ko ahari benshi bamwambuye nawe amushyire muri izo mbwa yasereye ibikoma ntazi. Ndavuga se gufata umuntu w'umukwe ukamushyira mu mbwa wasereye ibikoma kandi ukamushyiramo byamaze gupfa warashyizemo ingufu uko bipfa ubundi bimaze iki? Mpita kuva icyo gihe nibwo uvuze ngo twabanye gute, twese tubana nabi, nase mbabara. Iri jambo iyo urivuga mu kwa 12 noneho nturivuga mu kwa 2 byararangiye. Ukaduha amahoro njye nacyo byari kuba bintwaye akajya mu mbwa wasereye ibikoma yewe twe tukigendera tugakora gahunda zacu ariko ari imbwa wasereye ibikoma, njye ntacyo byari kuba bimbwe kubera inyungu ugenda nimba ifitemo. Mwakomeje gufatanya nk'umugabo n'umugore kurera kuba hamwe mu nzu nyine twari kumwe, ariko nyine urumva ntimuba mwishimanye, ntabwo muba muvuga ibintu muvuga ururimi rumwe. Njye nari mbabaye we yishimye, ukabona ntacyo bimubwiye. Buraro ni ikibazo yo mu rugo, umwe aryama agasinzira wowe ukatekereza ko usinziye ari we waguteye kudasinzira. Umuntu akaryama pe bitoza akabiheza, wowe ukararukanuye kandi ari we waguteye kudasinza, ntago bawishimye. Ndababara numva ngize ikibazo, ndamubwira ngo rero umuntu wavuze mu kwa 12 atandukanye n'uvuze uyu munsi mu kwezi kwa 2. Kora cyo udashaka kwishuza, kora cyo utashaka kumbuza amahoro nka mu kwa 12 ngo nteshe umutwe wanzaniye igisambo wanzaniye ingegera nabivuze. Ibyo byose byaracecetse, none uhanyereka ko amushyize mu mbwa yasereye ibikoma ko ntacyo bikimubwiye kumwishuza. Ndababara rero nubwo nabwiye nti rero aho kugira ngo mve kuba yemutse unsaba imbabazi nanjye ndebe uko ndebe umuryango nanjye ndebe uburyo nawe ukaruma, ahubwo uracyanyivuga hejuru umbwira ngo ntambwe utasereye ibikoma. Umva ndababaye. Hagati yawe nawe byarangiye guteze? Bya famiye waba beshye byarangiye wowe nawe bya don? Njye nawe nyine nahise mubwira ko ngarutse mu Rwanda nkabwiza famiye ukuri, nkababwiza ukuri, hanyuma nkababwira nuko byagenze. Niko kuza rero famiye ndayibwira, babwira nuko byagenze, ari nawe uyu munsi ubwo nyine ndi hano uje no mu kiganiro. Nuko iki kiganiro gisohoka ntabwo rero busenyuke. None se ubundi byose n'ubundi mbona ari kimwe? Rwarasenyutse cyangwa ntabwo rurasenyutse? Turabana ahubwo, nta nubwo ari byiza reka ko abantu baza gutanga ikiganiro ariko bamaze gutandukana. Yego, cyangwa ngo umuntu aze kukubwira ngo umugabo yarantaye ngo cyangwa njye nabaye divorce. Ngo bizarangira gute Odette? Njye narabimubwiye ndamubwira ngo kugira ngo njye wanze kunyumva wanga no kuma sorry kandi ukambwira ko ntacyo wishinja. Reka njyewe njye niba wowe utanyumva ari wowe tubana, reka njye kwibwirira isi. Urumva? None ubu numara kubwira isi isi njyewe icyo nshaka kuyisaba inyihere sorry, nta kindi kibazo ndaba mfitanye n'aba. Baguhe sori byonyine, humura sori barayiguha. Icyo ngiye ubu nibaza ni kijyanye n'uburyo muzabana wowe nawe, urugo ruzakomeza kubera uburyo ki n'ubundi adakunda umuryango wanjye n'ingufu ashyiramo? Reka nkubwire sabe, nta urugo rukomeje cyangwa rudakomeje njye ntacyo bintwaye, nta na kimwe. Ni ukuvuga ngo mubwira naho njye nibyo ngiye kuvuga. Arambwira ngo nta kindi wibagiwe, numva yazakora ryazatuma asaba imbabazi atarasabye imbabazi kuri iki kintu atakibonamo n'ikosa. Ntacyo. Hari ahantu rero mushinja wenda nsubiye inyuma gato ko adakunda umuryango, sinzi niba turacyari mu kiganiro. Hari ahantu avuga ko ngo mvuga ko adakunda umuryango
muri aba bakuru banjye naguriye aho ngaho mu Mutara bagarutse ba barananiwe kuba mu Mutara hari umwe ya nashatse kumushakira umushinga wo kubaho urumva abantu bavuye mu Mutara ntacyo kurya nta sambu ntaho gutura nta gishoro noneho Cheri byose birimo bincanga mu mutwe Cheri waravuga ngo reka bagurira igare biri mu kintu yabwiye famiye ngo mvuga ko atabakunda ngo kandi ngo abakunda ngo yashatse kubagurira igare ndabyanga matabaro se cyangwa ujye kuryaho umunyenga gusa urebye n'umunyenga nicyo nshaka kubwira n'abantu bakurikiye iki kiganiro cyanyu wenda hari cyo nabo bazabyumvamo wenda abantera amabuye cyangwa se nabo bavuga bati koko ibyo bavuze byarukuri ubwo njyewe naravuze narabyanze kubagurira igare nge narabyanze icya mbere nari maze kubimura bari mu bukode ndiho ndwana no kubona igishoro no kuba kongera kubatuza we rero ahita avuga ngo umushinga ngo nukubagurira igare umusaza w'abana batandatu uwo mukuru wanjye abyaye gatandatu n'umugabo we nta kintu yabahaye wenda cy'ubucuruzi ngo iryo gare basunikeho umuzigo wese iryo gare nibiki bari gutwaraho uwo munyenga se wari ukenewe ndavuga mbwira mugabo wanjye ndavuga ngo nuramukubagurira iri gare nge nawe turashwana iri gare ntabwo nge mbona rikenewe mbwira na mukuru wanjye nabagurira iri gare nabonaga barishaka ariko nge nkabona ari imyumvire yabo nge ndavuga ngo reka ndwane nuko mbashakira busheri baba batangira babona igishoro cya busheri babona udufaranga wenda se nibona udufaranga bahashe niho wavuga uti wenda bafite umuzigo wo gutwara ibyo gare none Odette ikintu nshaka kukubaza kuri ibi bibazo byawe n'umugabo kugira ngo abantu banabisobanukirwe kuba utaragiye ku ruhande rw'umugabo ukajya ku ruhande rwo guharanira ko umukwe abonana n'umugeni wo muri famiye y'iwanyu na twa tubazo bagiye uvuga bakemuye n'iki byose urumva umugabo utaramuvunishije kuba utaremeye nyine ko uwo mukwe mu mwanga ko mu byangana muri kumwe nk'umugabo n'umugore nyine basezeranye ivangamutungo ubwo ntabwo wamuhemukiye oya urumva buri wese akurura yishira njyewe byari inyungu zanjye kandi ikindi cya kabiri niwe wari wabinsabye ko ashaka umugeni mu rugo muri famiye urabimufasha ndabimufasha rero njyewe nabonaga intanzitizi n'imwe niyakabayeho Cheri yagombaga nge nawe dushyize hamwe tugafatanya tukayikemura none wenda nibwo byapfa tukareba ahandi hantu byaba bipfuye atari twe biturutseho ntabwo yes nivuga ngo nta nuvuge ngo niba ari wowe uyoboye umuntu ari wowe uyoboye umuntu ntabwo wamutura mu ntuza mu mukingo cyangwa se muri rigori uba wumva wamuyobora inzira imugeza aho ahandi ugomba kumugeza none ubwo ni wowe uri umukubita muri rigore ubwo se yahagera ati ikibazo gikomeye Odette tugana ku musozo ubu nyuma y'ibingibi harakurikiraho iki mu rugo rwawe urugo rwanjye ntabwo mbizi njyewe ikizima nuko urumva se nibura waruhutse ntaruhutse se ndamenya niba yasora nshaka barayiha sori barayiguha humura sori ibyo barayiguha ndabizi neza humura njye niba yimpa ndaruhuka barayiguha kuko wakabaye ayimpa yanyeretse ko ntakosa afite ko ntacyo yishinja na kimwe iyo sori ndumva bari buyiguha icyo kintu cyizeye nyuma yo kuruhuka icyakurikiraho icyo ari cyo cyose njye nacyakira mpfa kumva muri njye icyamesha amahoro icyo ari cyo cyose nibyo ngibyo reka tugane ku musozo hari icyo wibagiwe ngo ubaze akantu ka nyuma kimwe navuga ni uko Cheri mu muryango we asubije amaso inyuma kuva twabana kugeza n'uyu munsi nta kintu n'umuryango we uzareba iki kiganiro nta kintu na kimwe nabimye yaba ubukwe ndatwerera yaba uwo mabo ba mabukwe igishoboka cyose nababwiye ko nta kintu nta gitenge naha mama ntaragiha mabukwe icyo rero ngomba kongeraho ni iki ni uko kuva twabaho mu myaka 14 maranye na Cheri no mu sanduku ya mama nta n'umupira w'amafaranga amafaranga 200 yari yashyira mu wenda ngo ampe n'inoti imwe y'igihumbi atuzamere mabukwe cyangwa se oya rwose nta kantu na kamwe muri famiye mu myaka 14 tumwibukiraho nta mwana wenda mu bafamiliye yaba yaravuze twenda namwishyure nayo n'ibihumbi 10 rimwe wenda mu mwaka naravwenda ati na mabukwe wenda hari igitenge nigeze kugura mu myaka 14 nigeze nge no kubimubwira ndabwo ariko nacyo twaragipfuye ariko Cheri
kwiwanyu buri munsi buri munsi buri munsi mba nabasuye famiye nazise na ryanya ma gift buri munsi kora iki ngiye ku muryango wanje nta kantu na kamwe uratse ryo gare yatekereje kubagurira nka byanga kuko nabonaga umuntu aho kugira ngo agutuze cyangwa guhe igishoro arakugurira igare ry'ibumbi 75 se ngo aritware hwiki nicyo cyonyine yatekeje ariko ndacyanga okay noneho ndavuga kubera iki nta kintu ukora kuri famiye yanjye na kimwe uzi jambo yansubije nawe azareba iki kigano yarambiye ngo uzabare ikintu cyari cyo cyose wabarakoze kuri famiye yanjye nibyo watanze mu nibyo wabahaye nayo ma gift uzabibarire nyagusubize gaho nyumvira umuntu nta kubwiye wenda ati nta muntu ubwirizo ndi mutima mwiza wenda igihe nikiragera aho kuko akakubwira ijambo nk'iryo none se yabibara akabimpa nukwishyuza se azamasame n'umutima wanjye mbikorana nawe azawumpa se nihatare ampe n'umwanya se mba nafashe nkakora hoye buriya gukora ikintu n'umutima wawe nta muntu n'umwe wabyishyura nta na miliyoni ijana iyo abyishyura kubyishyuriza ikintu ari gukora nuko ari kunshigikira muri uru rugendo aho ho yari kubanyishyuye akabazo ka nyuma Odette murakoze niki wigiye mu rugo nire somo rikomeye wigiye mu rugo mu myaka 14 urumazemo imyaka 14 ikintu nigiye mu rugo nuko umuntu ukumubona inyuma atari ko ari imbere mu rugo umugore n'umugabo murabana mukaba mumeze nk'abamarayika imbere mu nzu cyangwa se hanze umuntu akigaragaza nk'aho nta kibazo nta nicyabaye ariko ndani imbere icyo nige mu rugo nuko tubana n'aba umuntu mwarimo babiri hari umuntu w'inyuma ubu tubona nk'uko mbona physically hakaba n'umuntu w'imbere wa wundi utekereza ubugome wa wundi udashobora gukeka ko icyo kintu yagikora icyo ni ryo somo maze kwiga mu rugo kandi bikajyana na cya kindi tuvuga ngo kwihangana kwihangana rero nabyo urabona iyo duteze indege dupanga varize badutegeka ibiro iyo birengeje imyenda barayijugunya hari ukuntu wihangana bikagera cya gihe ukumva ivarisi yo kwihangana nawe iruzuye cyagire iyo yuzishyizeho akadomo niho wumva umwe yaciye ukwe n'undi yaciye ukwe birumvikana reka dushimire Odette tuzagirana ikindi kiganiro hari ubuhamya bw'ibyamubereyeho mu Buholandi Amsterdam yabivuze ni urugendo rwe rw'indege rwajemo ikibazo ambasade y'u Rwanda iramufasha mu buryo bukomeye cyane yifuza kuzasobanura akanashimira leta reka ngushimire cyane Odette ko wagize ubwo butwari bwo kuza kubwira abantu agahinda kawe kugira ngo bo bakubwire bati hangane wumve ko bikuvuye ariko humura ihangane bizagenda neza humura bizagenda neza reka ngushimire cyane kandi nkwifurize amahirwe masa